What's up, people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Panisha. No, this is Marina. Ndimukumbuye byahatari amaze iminsi warabuze ariko wiruka kwandika ku mbuga nkoranyambaga ngo naragukati none se wakora na Filipita biriya bintu ku gisenyi akure kuko nguko oya ariko nubwo yo kujyanye ikarongi ku mazi nta kintu bitwaye ariko turo tu message ho runyandikira ubundi nutwiki Nzaga kumenye kumere when you my girl wankoresha Toka we Abakobwa b'i Kigali ubundi na muco mugira ngo ngewe ndisha reka nkureke uzabibona Ase ko wankundaga nange mukunda none ubu ngubu naragiye mu mubiri wawe urumva umeze gute Mu mubiri byanze birasa naho nge bandoze kugukumbura all the time Havis Umunda bingana uko nguko nanje mfite icyamamare kinyemera ariko se Marina ubundi nzakubabarire cyangwa nzakureke ariko iri joro ninafashe umwanzuro ndakureka ndigendera none se ubundi iri joro ryakugendekeye gute iri joro ryabaye riri lebaye ndwana n'uburiri None subundi waretse kurwana n'uburiri ukarwana nange wagutaye nka kwanga Ngungu iki ziko wasaze ijana ku ijana ariko reka nambaze nja ku muganga ndaza gupfa n'ubundi None se Marina uragira ngo nkore iki ngaho mbwira Atumye numva nahora ngusanga ivumo Anytime azukazi n'umuriro Ndakwiyamye uzashake abandi kuko njye wikize mu moto yanjye yarapfuye ikamureke Ibyo wankoreye nagize ngo ni maji wangize nk'imo myisi nabona ndi maji N'ubundi uzababona None se iyo twabaga turi mu kazi nawe turi babiri ubundi wavugaga gute ndumva byari byiza kandi ijana ku ijana byari biryoshye ariko reka njye kuzana imyenda yanjye akomeze twiryohereze tubikore ucece ijana ku ijana Hola my people, mwakoze kureba ino video. Video challenge ndi mu nziza cyane bita Shawe ya Marina yaratwitse umugeni w'umusore kuri platform ziwe ni Marina official kuri YouTube. Murebe ino ndirimbo mukomeze mwizamure mwitwikire. Ni video challenge ndi mu nziza cyane bita Shawe. So guys, leave video niba wayikunze. Like, comment, share, ibyo byose bakinye kandi guys, ikindi kintu tibagirwa Remember to subscribe mu kanya sapu mu tumere muri kano kose kagezeho challenge za mbere hits za mbere turi kumwe ni kuri Kabera series ciao action toka way abakobwa b'i Kigali ubundi na muco mugira ngo ngewe ndisha reka nkureke uzabibona action None subundi waretse kurwana n'uburiri ukarwana nange wagutaye nka kwanga